Tuvuge ko mvuye uyu munsi, amakuru y'urupfu rwanjye azakwirakwira hose. Buri kintu kirebana nanjye kizahinduka, ntikizongera kuba nk'uko cyari kiri. Abantu batigeze bamenya bazavuga izina ryanjye. Bamwe bati: "Oya we, ni agahinda kenshi." Bamwe bazavuga ubuzima bwanjye banabunenga cyane, abandi bazagira impuhwe nk'aho bari banzi. Ariko nyuma y'ibyo bazatarama bakeshe. Bamwe bazababara, abandi barire. Hari n'abazemera ko ntaho nigeze njya, ko ndi muzima. Nzi ko mushiki wanjye atazashobora kwihanganira ubu buribwe. Nzi ko azahinduka mu bitekerezo bye. Nzi ko murumuna wanjye azankumbura. Nzi ko atazigera amera nk'uko yari ameze nkiriho. Ariko mu gihe nzaba ntakiriho, byose bizahinduka. Abantu babi bazatangira kugaragaza isura yabo nyakuri. Abanditsi b'inkuru batigeze bashyira videwo zanjye cyangwa kuvuga ubuzima bwanjye ngo ntere imbere bazamamaza cyane urupfu rwanjye, ndetse bananyifuriza amahirwe. Abantu batigeze bashyira ibikorwa byanjye hanze cyangwa ngo bampe n'amahirwe nabonamo n'agafaranga na gato, bazaza ku mbuga biyemeza neza ibyo bazatanga. Abatarigeze banyitaho bazambara neza baze mu rupfu rwanjye nk'abanshyigikira, barira cyane bidasanzwe. Abantu benshi bazashyira ibyerekeye njye kuri Instagram, Facebook, TikTok ndetse no kuri status zabo za WhatsApp, bifashishije amagambo arambuye cyane bagaragaza urukundo n'impuhwe batigeze banyereka ubwo nari nkiriho. Rero ntuzantegereze ko nzapfa ngo utangire kwandika ngo yari umuntu mwiza. Ntuzategereze ko amafoto yanjye atangira gusakara hose abe aribwo uvuga ngo twari inshuti magara. Ndi hano, ndahumeka, ndacyakeneye ijambo ryawe ryiza, ndacyakeneye ko untera inkunga yawe, ndacyakeneye ko mbwira uti: "Ndagukunda." Kuki dukunda kugaragaza urukundo igihe byatinze? Kuki dushyigikira umuntu ari uko atakiriho? Niba hari umuntu utekereza ubu, mwandikire, muhamagare, mubwire ko agufitiye agaciro, kuko agaciro ntikagaragarira mu mva gusa, kagaragara umuntu akiri muzima. Kunda abantu bakiriho, bashyigikire bakiriho, vuga neza bakiriho. Ejo hashobora kuba hatinze. Niba ukunze ibiganiro byacu, ukunze iyi videwo, kora subscribe, ukore like, utere comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bigera no ku bandi.